turabasoje tubaha ikaze mwese mukomeje kujyana ibiganiro byacu umunsi ku munsi reka mbabwire wo muraho neza tudahirukanye hanyuma rero bo dahirukanye bo reka mvuge ngo peace kubasa naho muri hose kora subscribe kuri channel yacu Kigali City Updates narababwiye ngo ntabwo nzigera mbahagaye hanyuma ni Ange nk'ibisanzwe banga uyu munsi cyangwa se uyu munsi nanone nabazaniye iki ejo bundi twari kumwe n'abantu bagiye batandukanye nagiye mbazana abantu bagiye batandukanye umunsi ushobora kwibaza none Ange uyu munsi atuzaniye iki kamera banaraza kumfasha azuminga umuntu turi kumwe amuzuminge fresh dizera ko bari kububona reka nanjye muri kazi bite ni sawa umeze neza peace wane nione uko baragiye kumubita se mwana oya ngukubita nkuzize ikisi sundi ugira urwana wowe oya hari kera usi nkirwana reka natangiye umwaka ntarwana okay hanyuma ugiye gutangira wibwira abantu barakuza ariko ugiye kongera kwibutsa abantu nindi ngewe nitwa Bahizi Venosti alias Nzovu cyangwa Maître Nzovu guys nkuko muri kubibona ni kumwe na Nzovu cyangwa se Nzovu ni ryo zina yamenyekanyemo cyane ku muntu kumubonye kuri screen cyangwa se kuri kuma TV ahita abona yuko nyina arazwi Nzovu ni muri agent yagiye adukinira amafilm agiye atandukanye ngewe naramufanaga ndi umwana uri umwana use warakuze ntabwo uri ribu ego ko barayanye ibaze umuntu kuvuga iryo jwi abantu babiryumva cyangwa se bazatubwira ariko ngiye ndi umuntu mukuru of course uri mukuru hanyuma rero tugwaye ikaze kuri channel yacu murakoze amakuru ni meza uvugiye kuduha Noheli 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 yararangiye kandi Noheli ni y'abana burya nase ntabwo bamuvuga ngo ndirimba ahubwo uvuga iti oya nyine warakuze narakuze nkeneye iki ukeneye kurongorwa ukeneye guhabwa bonani niturangiza ikiganiro ndagira ngo ukatana gutya unkatana cyangwa ngiye kuguha bonani ubwo ntwaye wawe Nzovu iwanjye se hari akabari gahari ko mpita nkujyana mu kabari ni mu kabari untwara wangurira iki shabura umwana mwiza nakugura nk'inkoko yasinze muri rero turi kumwe atangiye adutsetsa Nzovu tugoye ikaze nanone niwe tujye kuganira hari abantu benshi baba bafite amatsiko y'ibintu byawe cyangwa se nyine ibintu byanjye amatsiko nyine y'ibintu byawe kize ngo ni ibintu byanjye Imana yampaye nimba ari byo baba bashaka nyumvire mind z'abantu nyumvire anayisage oya nose ngo ibintu byanjye ese ugira ibintu byinshi ngira ibintu byinshi ariko buri hari ibyangombwa nibyo wumvise none nibyo utekereje rwose usibye ko nyine muri rusange bakeneye amakuru reka mbivuge gutyo bashaka kumenya amakuru yawe ko mbayeho Nzovu ameze ate muri no minsi yatangiye umwaka gute umwaka nawe utangiye neza natangiye umwaka ntarwaye buri utangiye umwaka ufite ubuzima buzira umuze ubu utangiye neza ejo bundi naho zimbaza umuntu twari kumwe dukorana ikiganiro Fisi uramuzi namubajije ngo cyangwa se n'abandi bantu twagiye tuganira ngerageza kububaza 2023 ni iki cyakubayeho ushobora kutibagirwa wowe ukavuga ati 2023 kigenda sinshobora kukibagirwa pe icyo ntagomba kwibagirwa mu mwaka wa 2024 se cyane na gatatu ikintu ntazibagirwa byagenze ari umunyarwanda uba muri Amerika yampaye amafaranga 511 n'utundi ducya ko yangezeho kuri mobile money na 11 n'andi makeya nicyo kintu ntazigera ayo mafaranga yakoresheje iki ayo mafaranga yayampaye ngo nshaka ikintu nakora cyazakinyunganira mu byo nkora ndavuga ntibyanze bikunze nshaka gushingamo nk'akaresitora ariko nagerageje gushaka inzu bakaza banca ngo inzu yo gukuramo bancaga nk'iry'itanu banyaka amezi 2 naratekereje nti mu 500 havuyemo 300 hasigara 200 nese nta masafuriya mfite nta masahane nta bikoresho nta gaze byanze bikunze mbona ko amafaranga ari makeya mfata 300 mbishyira kuri banki ibindi 200 ngenda mbiguramo imyenda nishyamo n'inzu mbamo ubwo amafaranga bwo ariko ndategereje kuko yambwiye ngo naramuka mbanye makeya ngo azongera anyongera ndategereje urategereje 300 ariko nabibitsa ahandi hantu ndamutse mbonye ayo kongera n'undi cya gikorwa nazagikora hagize nk'umukobwa ukubwira ati wampaye amafaranga wayamuha ngewe muha amafaranga wese ko cyatayama
ni ukuvuga ngo nta mukobwa ujyaho amafaranga wowe. njyewe uwo ngo yaba ari nk'umutubuzi, uwo ngo bamwita ndetse ni umuryi, ariko umukobwa kwatsa amafaranga sibyo. sinzi urwego yaba agiye kuyanyakamo. wese ntabwo ugitereta kereka nimba ari ukuvuga ngo ngiye kuyamuha turyamane nkubita iriya turu, maze kuyamuha ntame kuri iriya turu sinaba mpombye. kandi wowe ujya ubikora. njyewe se simfite umubiri se. muri make wajya kuri konti ugakuraho amafaranga yawe. ariya nabitse ni boroke ntayo namuha. ntayo wamuha. ni boroke nanjye ubu ngiye kuyaka ntibayama. usibye itariki navuze nzafatira niramuka igeze, ariko ni boroke y'amafaranga. icyo ni icyagushimishije 2023. ni ikihe cyakubabaje ku buryo ushobora kuvuga ngo ntabwo nzagukumbura? cyambabaje cyakubayeho ukavuga ati aha hantu byagenze gutya. cyambabaje ni nawe navuze ko indaya naziretse muri 2022 ni indaya nkubisira nkubita imbavu irazimena, namaze nk'icyumweru mu maso harabyimbye. icyo gihe nagiye no kwirega kuri RIB Gikondo, bampa igipapo njya Kacyiru, ariko kuko nari naramudamye kandi mama we tuziranye. buriya rero iyo wadamye umuntu kugira ngo bamufunge yaragoye ko kuri cya kimana amafaranga nese mubabarira. icyo kintu ashobora kuba yarakwemeje bro. yaranyemeje ariko nanjye naramwemeje. gusuga umukobwa gukubita gute? yaroma habye warashamwe abantu bafite imbaraga, njye nari nasinze. aragukubita neza arakunoza. shabye hibaze impamvu natuye njya kumurega kuri RIB. mu maso hari habye. yakubitaga akubwira gute? umuha amafaranga cyangwa amafaranga yekise ko ari babandi njye nangiye kumudama, naho yararanye n'undi mugabo iwe mu nzu hari undi mugabo nshaka kwinjira, arabwite ndagukubita yanga ko ninjira, ankubitira hanze byaranyemeza. arakwemeza. mita navuye ngo mita njya kuri RIB. ejo bundi naho zindeba ikiganiro cyawe uvuga ngo ufite umugore, ni umukonyine ni umuki? ni umukonyine ariko ukunda abakonyine. Erega buriya bararyoha. wigeze ugira umugore w'umukonyine se cyangwa? nari mufite turatana. byagenze gute? ni ukubera gukunda indaya cyane no kunywa amayoga, yageze aranyanga ari umukobwa usenga. abana n'abana banjye 4 baba Kanombe nanjye nkabigikunda. ubwo n'abana bawe 4 yarakubyariye. nzasubirana nawe. uzasubirana nawe se ukora iki? uzisubiraho se? urateganya iki muri uyu mwaka wa 2024? kureka indaya, kureka abagore, kureka abagore. urabona ari iki kizagufasha noneho kubareka ndetse n'inzoga byose? no gusenga cyane. inzoga sinzazireka, nzanywa gakeya ariko indaya nzireka. no gusenga cyane. uzasenga ryari rero sasa? n'ubu ndasenga cyangwa tugufashe tugusengere? oya n'ubu ndasenga. njye naka turashaka kwiyana tugasenga kuko dufite umuzimu, dufite nyabingi, tubona amafaranga ko tumenye aho anyura. mufite umuzimu utuma mujya muri ibyo bintu. bro kigaragara cyo mufite ibibazo kabisa. ariko ngiye gutangira gusenga njyewe. uzasengera hehe? ese ubundi wowe uzi gusenga buriya? oya no muri ADPR ibintu byo gusenga nanjye mbwira impano ufashe ndeke indangamirwa nizo zitwara amafaranga yanjye nzireke, sibyo? ukizwe nyizwe. uba wumva wareka inzoga ukareka kujya muri ubwo busambanyi ukareka bahombye umuntu kuri bivemo pe ukizwe wakire Yesu. ngiye kukubwira umwakire. iyo bavuze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wumva iki? numva ko ugomba kwakira Yesu, yaradupfuye ku musaraba tukamwakira akatubamo natwe tukamubamo, ntitujye mu ngeso mbi. hanyuma rero wenda tugarutse inyuma, Nzovu watubwiye amazina yawe Bahizi Venuste aka Nzovu cyangwa se Maître Nzovu. Nzovu ugitangira gukina filime icyo gihe byagenze gute? hari ryari? natangiye gukina filime ya mbere 2006 kuko iyo filime twayikinye umwaka wose, isohoka muri 2007. hari ryari bagusanze gute? wayumvagamo impano cyangwa waragiye utera intambwe ujya gusanganira abakinnyi ba filime? ngewe bwa mbere ntatanya kujya mu bya sinema nyarwanda, nikundiraga umupira, numvaga ko nzabamo umukinnyi, ariko birangira nigiye mu bya sinema nyarwanda kuko nabwo nkimara kubigeramo byangiyemo, ngezemo ndanakundwa. ni muri ya filime bitagaharanira kubaho. boss wayo niwe watwiseniye amazina dukoresha, turazamuka rwose. ngerageza gukina n'abakinnyi b'abahanga, harimo ba Kanyombya, ba Samusure na ba Sekaganda, aribo Seburikoko.
kera wari ufite inzozi zo kuzakina umupira birangiye ugiye muri sinema ni ryari wahuye nabo noneho ngenda ndashaka kumenya hahandi wagiye uri wowe basanganiye ujya kubaka amahirwe cyangwa ngewe bakanyumya basanzwe bakina ngewe nyina wambuga na Mukarujanga twinjiyemo igihe kimwe abandi bo bari basanzwe bakina muri iyo company twebwe Kanyombya ni wanshatse ampuza na boss nyiro film twakuze tubona wowe na nyina wambogo mukunzwe cyane wabonaga biterwa n'iki cyane biraterwa kuko urabona iriya filime bitewe n'amazina twagenderagaho uriya ngewe nitwa Nzovu kandi umuntu mugufiya ukareba inzovu ukuntu ingana wareba Mukarujanga ukuntu angana bakamwita urujanga reba urujanga ukuntu ungana Kanyombya ikigeno yavugaga nk'inyombye reba Samusure hari inyoni bita Samusure nyine hari Nyirankende hari inkende nyine mbese uwo mugabo babakinnyi bose bakina uwo mugabo watwise amazina ni difference inyamaswa nawe yakugiranyaga nayo ubwo no pose y'ikintu kinini ndetse no kongana urabyivugiye ngo bakwise Nzovu kandi nyine wari umuntu mugufi ese nawe urabyemera kuri mugufi ndi mugufi rwose ngenda byemera ushingira ku kivuga ndi mugufi kandi ngenda bikunze uri proud yabyo hari iyo nza kuba muremure simba ndi umustar ubu ntabwo uri umustar buri muntu wese n'icyo abantu bamukunda hanyuma rero ndagira ngo tusangize ese hari abantu batakira uko bameze cyangwa se uko baremwe ejo bundi fisi twaraganira ambwira uburyo iyo ari kugenda abantu bakamutuka bakamubwira ko ameze nk'imbwa bakamubwira amagambo menshi ko ameze nk'umugore bigatuma nyine atiyakira bitewe bakamubangamira cyangwa se bakamutera urushinge mu mutima bitewe n'uko bari kumusesereza amagambo atari meza hari abantu benshi tuzi neza ko bakunze gukora kuvusesereza abantu bakunze kubwira amagambo atari meza abantu wowe Nzovu ndagira ngo uduhe story ese uri kugenda mu muhanda ese mu bwana bwawe wabonaga nyine bimeze gute iyo wabonaga nyine utari kureshya n'abandi bana ukabona ufite ikibazo nyine cyo kuba mugufi ufite nta nubwo ari n'ikibazo nyine nuko umuntu aba yararemwe ni ryari noneho watangiye kwiyumva ni ryari wagendaga mu muhanda ukabona abantu bari kugutangarira we byaguteraga iki nta depression kera nta nakina filime nkiga mbese ubona twebwe mu gihe cyacu twiga abantu bagufi bajyaga imbere najyaga imbere nkafata umurongo w'imbere abarebare bakajya inyuma no mu ishuri twaricaraga abagufi bakajya imbere abarebare bakajya inyuma ariko ibyo byose nta na kimwe byantwaraga kuko ubwo natekerezaga nti muri ngewe nimba ndi mugufi nkicara imbere abarebare bakajya inyuma nta kuntu umuntu muremure yajya imbere ukicara inyuma uri mugufiya yari kunkingiriza ku kibaho simbona ibyo mwarimu arimo kwandika ibyo nta na kimwe byigeraga bimbwira sibyo nagezeho ndabimenyera naho nkuze nkajya mu mafilime ngiye no kugeza ubwo ngiye ku bigo by'amashuri abana banyuzuraho ngo dore Nzovu dore Maître Nzovu biba ari byiza bwo wumva wishimye kuko izina ryawe riba rimaze kumenyekana nta muntu wigeze kugukomeretsa kuguserereza urabyumva ko nyine kuguserereza aho ndashaka ko bashaka kugutuka abantu bakoresha izina ry'abantu bagufi ukumva umuntu arakubwiye ngo wagikuriwe waki ibyo yabikubwiye ibyo ngibyo no kugira ngo umuntu akwite igikuri muri iki gihe hari itegeko risigaye ribihanira ngewe umuntu anutse igikuri nkaba mfite nka telefoni imufata ijwi nkafata ijwi anutsemo n'ifoto yiwe mfite uburenganzira bwo kumujyana kuri RIB kuko ntabwo rirajamo ntabwo rigikoreshwa anutse ngo ndi mugufiya byo nanabyemera kuko hari umuntu mugufiya n'umuremure twese Imana ijya kuturema yaremye umuntu muremure imurema n'umuntu mugufiya ni nk'uko yaremye n'umuntu ugendana ubumuga bwo hasi ukabona njye mfite abantu benshi nduta hari n'umuntu agendera hasi adahaguruka undi nanone yaravukanye ubumuga bwo kutabona undi ariko ngiyewe ndi muzima ndabona ubu nkanjye nta kazi ntakora nshobora no gufata isuka nkahinga nshobora guteka nshobora gufata injerekani nkikorera nkanavoma niyo mafaranga 200 nkaba nayakora njye nta kazi ntakora sibyo hari n'uwifuza akabwita njye uwamana Nzovu uko ameze twese Imana iturema bitandukanye kandi ikakurema izaguha ikizakubeshaho njye byo ngibyo ntacyo bimbwiye nta kintu kimwe bijya bikubwira nta munsi wari uri kugenda mu nzira ukabona birakujennye ndakuvuga cyagiye utari wakiyakira
wanjye nta na kimwe byigeze binjena. nta kibazo. ubona se urusha icyo abasore barebare ubundi babona mutandukanye n'abasore barebare? ngiye icyo mbarusha muri iyi minsi, hari umusore muremure utarimo kugaragara ku mashusho media cyangwa mbese nk'ibintu nk'ibyo ngibyo. ngewe bundi umuntu uzwi nk'umunyarwanda uba muri Amerika, aranzi, arakuzi, ariko wa muntu muremure uba hano i Kigali ntabwo azwi ku isi. ubundi se n'icyo abantu bagufi barebare bakora umuntu mugufi atakora? oya, ngewe ikintu muremure yakora nanjye nagikora. enda ikintu yakora ngewe ntakora, enda ni ukuvuga ngo umuremure hari ahantu yakora simpakore. ariko nshobora gushaka n'intebe cyangwa nkagihagararaho nkaba nakora cya kindi wa muremure yakoze. urumva rero buriya nta hantu mutandukaniye. Okay, aho ngaho muri kubyumva rero ndavuga turamutse tujyanye nge nawe wowe n'umukobwa muremure mugani wayaka muratse muhagararanye, ubona abakobwa se babikuziza? hari umukobwa wari wumva ukubwira ati genda wowe nose nk'urugero umugore wanjye mfite tuba mfite abana bane, ni muremure, mfite 1.40 m, wari afite 1 hafi na 70 na kangahe, ni muremure hafi na 80. sibyo uramukoye se? njye ntabwo namukoye nawe azankwa reka nawe azankwe mbese. reka iwabo bafite inka nanjye bazaza. urashaka ko iwabo bazaza kuguko? bazankwe. ni nacyo kintu cyatumye mutandukana noneho? oya, ntabwo twatandukanye burya n'ubu turi kumwe. nese sinjya gusura abana, ujya gusura abana no kubona nagiye kubaha bonani, naragiye mbaha amafaranga, bahaha inyama, bahaha iki, turateka. muri make ushaka ko umugore ari uza kuguko? oya, nubwo atankwa ariko ntabwo wavuga ngo nanjye mpfe gukwa, ariko uzapfa gukwa byagenze kuko yambyariye nzakwa. uzapfa hagize umukobwa uza akaza akakubwira ati nzovu ngewe ntacyo ndaza kugukwa, wareka mudamu wawe mwabyaranye ngo aje kuma kugukwa kunkwa? ariko ubwo najya kuvangavanga abana, mfite abana 4 nongeye njye kubyara abandi bana 4 badahuje ba nyina. cyo kwakireka ndamutse mbonye umugore utabyara, sibyo yo namushaka nkabona umugore wabyanye n'abandi bagabo bagatana, nkatunga abana banjye nawe agatunga be, ubundi nkazankora kuri damanje yiwe nkavuga ngo turabyara. none se hanyuma aramutse akubwiye ngo mubane, ujye ubikora nyine ubana n'umugore wawe, wabyemera? njye mbikora mbana n'umugore wanjye? ubwo si icyo gihe ntiyaba abaye indaya nanone, kandi indaya zo ndimo kwanga. ni ukubana nawe, reka tubane mu nzu, atabyara nanjye ntabyara, nicyo ushaka? kuko mfite abana 4 kandi mu kigihe kugira ngo abana ubyara abana badafite, kandi muri iyi minsi ubutaka bwarabuze. tubyara abana bagiye kuba mayibo. uwo mumama yaba afite cyangwa se uwo muntu utabyara kuko uravuze ngo ntushaka kubyara, yaba ameze ati nzova kunda umuntu umeze ati? ngewe umuntu umeze uti? ngewe nkunda umukobwa muremure, sinjya nkunda abagore bagufiya kuko sinarongora umukobwa mugufiya, nanjye ndi mugufiya. umukobwa muremure kandi nibura uri hejuru y'ibiro 50 na bingahe, ku buryo rwose ku buryo yagize n'undi muntu washaka kunyataka yakubita. muri make ushaka umugore ukurusha imbaraga? undusha imbaraga, ariko niko witwibwiriye undusha imbaraga se ajya mpunda se baraguhawe bro, nongere nkubitwe. oya ajya nyuba, erega buri umugore mubana mu nzu arakuba ntiyagukubita. agukubise mwarabanye mwarasezeranye wabigenza ute bro? namuhunga nkiruka nkayimutamo. wowe tuta wowe tuta bro, nahita nigenda. ubwo se byafatwa gute hanze kujya kumva abagabo benshi ntibagitingo barazitada, ujye kumukubita bagufunge. kandi uri kutubwira ngo urashaka umugore uri ufite ijeye, like wijeye, ajya nkubitira abandi bagore. umunsi zakwadukira se nawe akaguhonda. njye yanyubaha nk'umugabo. umunsi noneho byabayeho ntabwo byabaho. yakukubita koko? yakubomora n'izo pinya? yakubomora n'izo pinya. aha okay, twagiye ndajya mu bwenge nawe turi kugendana mu nzira, njye nawe, yego, tukabona igikapu imbere yacu turi kumwe. igikapu kikize kirimo amafaranga 5,000,000. twabwirwa nke se ko arimo? Ceceka maze mu kibazo cyane. harimo amabyi cyangwa harimo iki cyangwa ipusi yapfuye cyangwa urubwa ngo igikapu tutazi bikirimo. babanje kumva ikibazo cyanjye kiragira kiti njye nawe turi kugenda mu nzira tukabona igikapu imbere yanjye nawe kirimo amafaranga tukagiterura nyine turi kumwe njye nawe tukigezeho rimwe
harimo miliyoni 5 ibihumbi 20 naguha wabikoresha iki? 20 harimo miliyoni 5 kama ibihumbi 20 gusa twapasuye se nabikoresha iki? Twayapasura 20 nyine naguha wabikoresha cyangwa waba udafite umugabo tugakodesha inzu tugasangira amafaranga turi oya tudakundana se tudakundana je naguha 20 oya ni ipasu igikapu tugihuriye ukama 20 oya sinabyemera nago wabyemera oya nago hangahe ubwo icyo gihe nanjye wareka nkagifata nanjye cyo oya nago hangahe urumva nago hangahe miliyoni 2,500 2,500 nubwo twe 2,500 cyagenda ngo 20 inzovu oya waba umpenze nago wabyemera sinabyemera twagiye uramutse ufashe miliyoni ugakuramo rimwe yaba arangahe miliyoni ugakuramo rimwe gusa rimwe rimaze iki ko nta nicyo ryagura oya nyine mbwira sibyo yaba arangahe yaba arangahe ifaranga rimwe se ifaranga ubundi rimwe ubwo se uvuze gukuramo cyangwa ufashe ya miliyoni uvanyemo rimwe ubwo se uvanyemo rya rimwe bya bikiri miliyoni abasigaye 999 sibyo miliyoni ukuyemo rimwe habasigaye 999 hakaba hasigaye none ikindi gihumbi twakuramo rimwe hagasigaye 999 tuvuze ko wize mwana narize nyine warize nicyo uteganyiriza noneho abanyarwanda no kubifuriza umwaka mushya nicyo mbifurije kandi mbabwira yuko icyo mbasabye ntibazarwane muri uyu mwaka dutangiye kurwana nzovu kuva 2023 warwanye kangahe ngarwana keke yonda yankubise yonyine nkajya yarakwemeje 2023 nizeye ngambo ufite nicyo ushaka gukora kugira ngo 2024 no gusubirana n'umugore wanjye w'umukonyine kandi nkareka indazi indangamirwa zarampombeje amafaranga umugore wanjye nta kibazo ni mwiza andutana n'izo ndaya ndashaka kongera gusubirana nawe hanyuma se ku bijyanye na film warakinaga kuri ubu ngubu uri gukina uri kubarizwa hehe twebwe tubarizwa ahantu henshi cyane mbarizwa aho ntuye nkabarizwa naho ngenda muri iki gihugu ahantu hose ndahabarizwa hanyuma yakani inshuti yawe yakani inshuti yanjye ariko mbona mu Rwanda buri munsi muri amufite oya yaka kurwana ni byandi bisanzwe ariko bro menya bakwifatira nawe yakagukubite nimba yakaturi kumwe hazibeshya akagira umuntu twata kandi kumwe ukarekonta umugira mukubita ariko yaka nawe ajya kwemeza anyemeza sanyemeza yaka no muvandimwe anyemeza mu bikizi akwemeza mu ashobora no kunkubita twagera hanze akoti girlfriend ubwo nagukubise fata igihumbi ugiye kunywa agafanta ntaribe ntujyana umujinya okay hanyuma rero ndavuga hari uko biri kose umusa ntago yabura ntago habura ari igiswahili n'icyongereza cyangwa igifaransa bura n'igicyumvara muri ibyo byose kuko ndi mu gihugu cy'u Rwanda ngiye numva ikinyarwanda cyane okay twagiye ariko icyongereza ntago cyane oya bitewe n'igihugu ngezemo iyo ngeze mu gihugu kivuga icyongereza mvuga icyongereza watubwiye se uyo kandi turi mu Rwanda neza njya kuvuga icyongereza turi mu Rwanda rindira ahubwo ngiye naye tuzajyane mu Bwongereza umve ko ntazavuga icyongereza twakoze practices oya parike mvuge icyongereza ndi mu Rwanda vugana izina ryawe mu cyongereza twumve mu cyongereza izina ryawe mu cyongereza je m'appelle Nzovu izina ryawe mu cyongereza ari ngo Nzovu mu cyongereza bayita Nerifase nyine bivuge mu zina ryawe France Nerifa hose ku cyumbaza ngiye sinize icyongereza ndi mu Rwanda nyine mu Kinyarwanda ni Nzovu nyine ni Nzovu okay hanyuma rero ndavuga turi kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu ni icyo wabwira abanyarwanda ni iki wabwira abakunzi bawe muri rusange n'abafana abakunzi banjye nta gucika intege muri uyu mwaka tugiye gukora cyane nta gupfusha ubusa muri uyu mwaka twapfushije ubusa nta gupfusha ubusa nta guta umwanya kandi tugiye kugabanya ikintu cyitwa inzoga hari igihe ubona ikiraka nka nijoro umuntu akaguhamagara nka nijoro ngo ejo Nzovu ndagukeneye ngo ndashaka kuguha akazi waraye usinze yaguhamagara akakuba cyangwa telefoni bakaba baraye banayikwibye no kugabanya
ubugoryi cyane muri uyu mwaka tugakora cyane. Okay, urakoze cyane. Reka ngushimire Nzovu, wowe wemeye kuganira natwe, reka tubwire karibu uzagaruka none nko mu rugo. Aho reka nkwibaze wa munyamakuru we, ufite umukunzi? Ufite umukunzi? Yego. Uramufite? Wanzandange se muri muna wawe usa nkawe. None se reka nkubwire Nzovu, urashaka muri muna wanje kandi ufite umugore kandi umbwiye ngo ugiye kwisubira ako Nzovu rero nawe mbona nawe ntazi ibyawe. Yego umugore nimba umugore ashaka kuzabyanga nabyemera niyo mahirwe yawe. Nese wanyitwariye ko nakubeshyaga ko nta mukunzi ufite. Akashaya ni twagira ngo bazankubite. Ibyo tuzabiganira, ibyo tuzabiganira. Ciao ciao. Okay, murakoze cyane.